Yigeze ababwira ko umugabo amufashe nabi? Yigeze ababwira ko umugabo amufashe nabi? Yigeze abatakira ko yabivuze se? Aha none se? Kunyishe. Reka Mane, nze mbanze. Barankubitiramo. Reka nze mbanze nge mbabaze: kubera iki mwita ku bintu bimwe, ibindi ntimubyiteho? Ko nyuma yavuze ngo gushaka ukiri muto ni byiza, kuki mutiteye ko yavuze ko ari byiza, mukita ku kajambo yavuze mbere abwira murumuna we? Eh? Kuki mutabiteye comment? Ubu none mwese harega nabonye hariho n'abamama, nuko nagiye nibagirwa cyane, nabibonyeho. Eh? Noneho hari Jihadi, Mana yanjye, Yesu we! Jihadi arabivuga akajya yigira gutya. Jihadi yamenye noneho. Akitigisa akumana. Mani mujye muvuga ibintu mwahagazeho. Niyo uvuze ikintu utahagazeho babyita ubugambo cyangwa ubusutwa. Abagabo se bagira ubusutwa? Abagabo bari kuri iyi mihanda bafite ubusutwa, mwana. Jihadi, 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 ndakwigiye. Oya, si Jihadi gusa. Itware neza. Jihadi ntabwo ari wowe wenyine. Ntabwo ari wowe wenyine. Eh. Hari n'abandi bagiye babivuga. Yari yabibwiye. Abamama ibiki, ariko nyine ni ukuri ntabwo aba ari byiza. Turirimba akaririmbo kabo ahubwo. Akahe? Hano turirimba gusa, turirimba akahe tuze twese? Ni akahe? Turirimbe kahe? Ariko bafite n'igitaramo, bari muri Canada, urabizi se? Eh, ndabizi reka. Ubu bari Ndabakunda. muri Canada, bameze neza, bararyoshye na Irene. Mwebwe muri kuvuga utugambo. Irene Murinda habi. Muri kuvuga utugambo mudahagazeho, ngo Vestine ngo yarananutse, ngo Vestine ngo umugabo amufashe nabi, ngo Vestine ngo umugabo yaramubeshyaga imitungo si iye, ngo Vestine, Vestine. Imitungo Ngo se muri Vestine, bose hari Vestine. n'umwe wigeze ugerayo ngo anayirebe? Bazi neza ko bapfuye imitungo. Ibintu by'ubugambo mwabiretse. None se mbwira. Shabura, nanga umuntu uvuga ikintu atahagazeho, nanga umuntu uvuga ikintu atazi, nanga mbambuze n'urwego mbafatamo biri sérieux, mbambuze urwego mbafatamo. Ese ko nta kintu uri kuvuga, wifashe se, wifatafashe? Umunwa. Action. Twese turi kumwe. Hello, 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 beautiful people. Hello, mumeze mute? Kanizere ko mumeze neza, mumeze bon. Mbere kuvuga ndetse ugiye kutuvuga mumeze neza, mwariye, murahaze? Twebwe tumeze neza, murabibona, umva ku bintu by'ibiki n'ibiki byose. Ewana, turagarutse ubu ngubu, turabaye hagiye twabasezeranyije ngo iki? Ego, ubwo wahenyetse ingofero se ndagukira. Ha. Guys, ubwo atangiye kunyikarumana ubu ngubu ntabwo ndi bumukire. Nizere ko mumeze neza, muri amahoro. Rero natwe tumeze neza, turashima Imana. Turagarutse ngo tuganire, turagarutse ngo tubaganize, turagarutse ngo mudukunde, tubakunde, tubishimire, mutwishimire. Ibyo bintu mubitwemerere, sibyo? Mubitwemerere. Twabasezeranye ko tuzajya tubaza tukabaririmbira ra. Twega tuzi no kuririmba, tuzi kuririmba, ibintu byose byose turabishoboye. Ese ubu noneho uyu munsi ndimenya ndi bwikorane ikiganiro? Yes. Nayo ndimo ndabaha ikaze rero na karibu kuri Dream Sister TV. Niba abakobwa banyu babiri, Anje and Dudu. Dudu. Turabakunda. Dudu. Ujya kugerwa unduduza, nduduza. Dudu. Jesus. We mwibuka telefone y'umuntu agiye guhamagara, we mujya mu kirere mwumve ivuga ngo dudu. Jesus we, noneho simbakira. Uwo ni we Dudu. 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 Ariko hagati aho ndashimira mama na papa banyise neza. Nyine nitwa Dusenga Imana, ariko bararinda bakavuga Dudu. Ariko wumve ku kazina papa na mama banyise, bari babitekerejeho. Dudu. Navutse bantekerejeho. Are. Bahita banyita ngo Dusenga Imana. Dusenga Imana. Noneho turebe. Angel, malaika. Anje. Na Angelique, Angelique. Angela. Ntabwo nitwa Angelique, nitwa Angela. Yero. Malayika. Angelique, Angelique, babandi bo mu Bugesera kwa Aho Angelique. hantu kari kure, ni ku Nkombo. Ku Nkombo se? Ni Ni ku Nkombo, ibushi, ibushi. Ku Nkombo ni ibushisi. Ni hehe se? Ni ibushi. Ahubwo bavuga ibyo utazi. Ku Nkombo ni Abana bo ku ibushi. Nkombo ni ibushi, nyamara rata si ibushi. Ku Bashi. Nkombo ni i Bugesera. Oya, ni ibushi. Ku Nkombo ni i Bugesera ariko. Ako ni ibushi. Pe. Si ibushi rata, turabazanye. Umva, hari umuntu ngewe maze iminsi mbona, uwo muntu afite depression hariya kwa y'urwango, cyangwa se wenda bamuroze urwango, ariko ikibabaje bamuroze kwanga umuntu umwe. Showa? Ni ukuri. Ubwo muri ninde ngo tumukome ingumi? Uwo muntu TikTok azengereje Abanyarwanda, azengereje abaturage. Ujya kubona ukuntu yanditse, umuntu wese ushyizeho kuri TikTok, nawe ushyizeho watubona SMS, watubona comment. Ahe, ugiye kuvuga kimwe kivuga ngo cyangwa umugabo. Ujya kubona ukuntu ngo ngewe ngo umugabo wa Vestina simukunda. Ahe, mukunda cyangwa ubireke. Nasa kimwangiye. Mwanga cyangwa umva nkubwiza, uziko njya mbire nkavuga se nk'iki ngiki gifite ikihe kibazo? Anya nawe dose. Oya, ngambwira igitekerezo y'indirimbo tugiye kubaririmbira, kuririmbira abafana bacu. Turirimbe ngo Igikomere. Igikomere urayizi? Turirimbe iyihe? Imbaraga zawe? Ngo uvuge nushaka. Ntayo nzi. Ngo uvuge iy'undi muhanzi. Ubwo se ninde? Vuga iy'undi muhanzi wenda, Vestine mwihorere na Dorcas, rivuga undi muhanzi. Nanjye ndi umuhanzi. Ngo yikubita aha, kubitaho sha, kubitaho we bumba, kubitaho tugende. Aha urajya umbabarira. Ntabwo dutangira ikiganiro wigize akantu katavuga katagira gute, mu kanya ukansibasiba. Amaye. Iki kintu kirekire, ariko uyu mwana n'ibiryo, mana yanjye, uyu mwana n'ibiryo naka hariya barimo barakaranga hariya hirya, bari gukaranga. Yemwe, mushyiraho n'ibyanjye barabaje, ni ibiriseriye ngiye ndumva nshonje. Shavuga indirimbo turirimbe. Gusa wowe wayivuze ntabwo. Ndi mu mavuta yo kuririmbira abafana bacu. Aha nawe yivuge turirimbe bana. Rero buri muntu aririmbiye, ubwo nimba byanze buri muntu aririmbiye. Ndaririmbiye. Ririmba nyine iyo ushaka. Hari indirimbo nakundaga yandera dudu. Dudu ya dudu. Nose turarimbiye. Yivuge nyine. Nayibagiwe. Ibikomere byaramindanyije, niko bavuga, amaraso yawe aranunganya, nakwizeye mbona kuri muganga, nsanze ntaribeshye. Njye nari nzi kuririmba reka, sinzi Njyewe impamvu. nabuze indirimbo ndirimba. Njye nari nzi kuririmba guys, ndirimba imbere Satani iraza Ndazibuze, mbuze indirimbo aha, menya nshonje. Ariko wowe n'inzara yakugezemo ku buryo uri kumva n'abantu bari gukora sinzani kandi ndagara uri kuzumva. N'indagara yada, nizeye ko harimo n'intoryi. Tushaka tuweka tukaririmba, urimo ashaka kuririmba we. Ndaririmba ngo kiwe ko numva nabuze indirimbo. Anyway, Vestine na Dorcas bari mu gitaramo muri Canada. Noneho ikintu gisekeje uzi ko ni Vestine, uzi ko yageze ahantu ku kibuga we akarambura amatera akaryama ku kibuga. Noneho Dorcas akajya ngo ushamaye ngo Vestine ngo ni ukuri ngo wigaragaza ko ariyo tuvukamo, ngo yigaragaza ngo ahantu tuvuka. Ntabwo wabibonye? Wapi. Ntabwo wabibonye? Ntabyo nabonye. Wabonye bageze ku Undi si kibuga ujya kuri YouTube, uvugisha ukuri kw'Imana. Iyo nkuru ko ntako yatereninze, ko nta muntu utaranayibonye. Iyo ntagiye mu biraka by'ibiceri. Cyakoze ibiceri barabikuroze, bakuroze amafaranga. Amenyeye mama yaraguhetse mu mafaranga, mu note. Njye nagiye mu biceri. Shamenya nta n'ikiraka duheruka, ni ukuri. Guys, nta kiraka duheruka pe. Ubu turabigenza gute? Se kuki mwe mutaturangira n'ibiraka we? Bana bakurangira ibiraka se? Ese harimo abantu badukurikirana baba bafite ibiraka? Baba bafite ibiraka zabaye. Mbese turi abakinnyi b'amafilimi, turazi gukina, twajya mu Dufite ndirimbo n'amajwi runaka, meza, twaririmba, twabyina, twakatinga. Turi abadrama. Kubera iki batatujyana? Ahantu hose tuba tuhari, twaratandaraje. Tuba duhinga umuceri, duhinga ibirayi, N'ibijumba. duhinga byubaka hasi mu butaka ahantu hakonje. Inswa n'imiswa biratandukanye. Inswa ni twa tuboro barya tuguruka tuvuka mu migina, inswa. Imiswa ni bya biboro birumana bizenguruka biba ku migina, nibyo bivamo inswa. Nibyo bivamo inswa. Buba bureka kugenda mudashaka kumfatira se aho ngaho. Imiswa niyo ibyara inswa. Ariko Dudu urarushye, Mana we, Mana y'u Rwanda, Mana. Imiswa. Imiswa ibyara inswa. Imiswa ivamo inswa. Imiswa ivamo inswa. Yego. Aha. Uzarebe. Imiswa se kuvuze ngo inswa ziraguruka, ziba zifite amababa. Yego. Imiswa ko iba idafite n'ubwoya, ibyara ibintu bifite amababa gusa. Ntabwo urabona umuswa ufite amababa? Reka Yesu we, uzanabaze. Yesu we, Yesu we. Uzabaze. None se izo nswa basi urazizi? Inswa ni ijwege niko. Inshwegege ha. Bya bigori Buretse, buretse. bajya gutora. Ku matara. Ku matara. Okay, ikibazo ngiye kukubaza: wari wajya ku mugina zavuyemo ziri Kandi kuzamukamo? ziba ziri mu tuntu tw'udutaka ugenda we uvana ngo ugenda nazitoye utashaka no Nyine aho kumva. zituruka, aho zibuka burya mu Zibuka. migina nyine, ziva mu migina. Ni nk'uko ibihumyo biva mu migina. Sha, mushaka kumpinja. Oya, uzareba ahantu zituruka haba hari n'imiswa. Zituruka mu butaka Uzitoramo bwanjye. n'imiswi Reka ikoze. tudaserera ahangaha. Nizarye. Reka reka reka. Babarire, mwandike muri Bari comment. Ibyo natwe birashoboka, njye nzi ko Umuswa imiswa ubyara inswa. Kandi umuswa nta mababa ugira. Umuswa se ugira amababa? Ariko noneho narumye. Nese amababa amera ari uko zabaye inswa? Ikindi, ko bajya kuvuze ngo bazitora ku matara, ko bajya kuzifata ku matara, umenya ariko zikunda urumuri. Zikunda urumuri. Kuko bajya kuzifata ku matara, aho ngaho haba hari umugina. Ziba zabutse. Kubuka se ubundi urabizi? Simbizi kubuka ibyo ari byo. Kubuka ni ukuva mu migina, kuva mu butaka. Niko kubuka se. Zituruka hasi mu butaka, zikazamuka ziguruka mu birere. Noneho kuza kuri ya matara ziza nyine ahantu zikunda urumuri. Uzareba n'ubukoko buguruka bujya ku rumuri. Akunda Dore kuzitega ye. mu bwiru. Yewe. Noneho izo boro Abakecuru bari aho. iyo zivuyeho amababa, niho handi zigenda hasi ziheneranye, kamwe imbere akandi, ziba ziheneranye. Jya we sari kumpinga mwumva Zapinze. Zirahenerana. None wacaza. Kamwe imbere akandi inyuma ku kibuno. Umva, hakizemo iryo jambo guhenerana. Wahenewe, si umpenera, ahubwo ndakwiyona. Abantu bo mu cyaro, buretse abantu bo mu Oya, cyaro wahenewe duhita byibura. tugenda tukajya mu bunyobwa, tukubaka agataka, tukajya mu hagati. Ngo ziheneranye we. Ziheneranye, ntabwo urazibona? Mana, Data ngeri mumbwire mwandike muri comment. Shaka reka Ni na abantu kamera muzi turamubaza. inswa. Turamubaza pe. None ibyo ntabwo nabikwemera ngo Ziheneranye. Ziba ziheneranye gutya se? Noneho hari ako usanga kameze ngutya, si urakabona? Mm. Ari kamwe kashinze umutwe, akabuno kako kagasize hejuru, kameze ngo kandi njyama yaduda bari guseka ibintu. Noneho impamvu mvuga ngo zeneranye, iyo ziri kugenda zavuye amababa, kamwe kaba kari gutya imbere, akandi kari inyuma yaho, tugenda dushoreranye Ubwo wapfirimye. gutya, gutya, gutya. Ndakureka, none ugeze no guta mukanyura nampenera uvuga ngo Ni izina kandi Bana biri we. Sérieux, man. Oya, ubwo wamfirimye ndemeye, none utangiye no kuvuga ngo zirahenerana koko. Abasheri, jye murabizi neza, simbeshya. Sha guys, tureke ibintu bya blague. Ntabwo ari blague, ma. Nimba hari umuntu uzi Iswa. Nimba hagira umuntu muri Gashwegege. comment uvuga ngo oya, ndabyemeye, nihagira umuntu uvuga muri comment ngo inswa zivamo Umuswa. Umuswa uvamo inswa, izina ry'Imana. Akongera akavuga. Oya, ibyo Ko zihenera. Oya, ibyo byo guhenera ntabwo mbizi cyangwa no kubyumva. Nihagira umuntu uvuga ko inswa zivamo imiswa ivamo inswa, Dudu, nzaba ntsindwe, nzakora ubutaha nzakora mpfukamye he. Si we ubibabwiye, ahubwo azanicara Nasi hasi kambaza ngo mwicareho. No inswa ko zitagira umunwa umeze gutya? Ntabwo uzi ko ziryana zo? Ko muzirya? Ntabwo uzi ko zirumana? Ntabwo zirumana. Na biriya biboro bindi uramutse ubikaranze abantu babirya. Anje aba ashaka kumfirima. Ngaho mwumve, bantu muri kunyumva, bantu mudukurikiranye, bantu mutureba, bantu mudukunda, mumbabarire, mumbabarire, musubize icyo Mutinde kibazo. ku nswa, inswa. Mumbabarire. Muzitindeho, njye muzambwiye nimba inswa zivamo imiswa ivamo Umuswa. inswa. Umuswa yakuzwe natawuzi, ndawuzi. Umuswa ku mutwe uba usa umutuku, ku kibuno hasa inzobe. None inswa Umutuku n'inzobe. Inswa ko ari umukara, none zisiga n'amarangi sawa nyine. None se iyo umuswa ukiri akana gatoya uba usute? Umuswa none se uba usa umukara? Nyine uba usute. Ntabwo mbizi, ndabona umuswa mutoya. Ntabyo uzi nyine, ariko uko usa uri muto. None se ushize kuvuga ngo inswa iyo igiye umuswa iyo ugiye kuba inswa irongera igasubira. Cameraman, mbabarira usubize iki kibazo, umuntu hano arenda kunyica. Ntabwo nabyemera. Umuswa ngo ntabwo ari uvamo inswa, ngo ntabwo uva mu Njye ntabwo nabyemera pe. Cameraman nawe ntabwo namwizera. Iyo inswa imaze gukura irakura. Iyo imaze gusaza niho havamo. Uye, sawa nyine, avuze ngo iki? Inswa ziva, umuswa uvamo inswa. Oya. Inswa iyo imaze gukura, buriya buguru, noneho cya nyina, biriya byo wumva ngo ni ibyana, ibyo biva mu muswa. Ntabwo Inswa. Reka tuvuge ikintu musobanurire, ari kumbwira aragiye sha, aragiye. Inswa n'umuswa bifite icyo bihuriyeho. Ariko winyemeza ngo umuswa uvamo inswa. Nshobora kuba wenda nibeshye ko umuswa uvamo Washonje, inswa. ubwo wanashonje. Oya. Dore. Ariko umuswa n'inswa birafite ikintu bihuriyeho. Cyangwa warebye ubona ngo nuko bivugitse kimwe, Oya. ngo uri bungire ngo icyo wishakiye, ngo umbeshye. Vugisha ukuri, njye mba mbizi. Oho, ubuze iki? Ndabizi ko inswa itavamo inswa, ndabizi ko Ntabwo ivamo. Umuswa utavamo inswa. Ariko uzi ko inswa ziva mu muswa? Eh, wenda da. Basheri, siyendaga kunkubita. Muze Ahubwo musobanurire. Inswa ivamo umuswa. Are. Isazi ivamo insenani. Aho nawe urakabije. Bureka wansobanurire, reka ngusobanurire. Isazi ivamo. Reka ngusobanurire. Oya, aho ho wapi. Isazi ivamo insenene. Insenene ni cya kintu kigwa ku bigori kiba gisa icyatsi. Insenene n'ibiharara birasa. Ibiharara se ni bya bindi barwara? Ibiharara Bya se? Bijya gusa nk'insenene, bimwe binini bigenda bivuga ngo prrrr. Bigwa ku bigori nanone nabyo kandi bisa icyatsi, bicira ibintu by'umweru by'urufuro. Okay. Biracira mbese bicira iki? Ibintu by'urufuro. Bimwe biba bifite n'uduha hano. Aho wenda iki ndacyumva. None se byitwa ibiharara cyangwa byitwa ibihore? Iwacu babyita ibiharara, bamwe babyita ibihori, ahandi ibiharara. Ariko nyine urabyemera ko Ndabihakana. Urabyemera ko nyine byitwa ibiharara, ibihori? Ibyo byo ndabyemera. Mu nda Ariko harandiye. Inzara kagatori yaryaga ntabwo kamubagize icyo kamufasha. Guys, oya, tuba twariye, twanyweye, twarasigaje. Ewe. Sha, impaka ziri aha ngaha, mana yanjye, reka mbabwize ukuri: niyo wamonda ukamonda sinakemera ko umuswa uvamo inswa, kubera yuko turabizi twese ko inswa iba ifite amababa, kandi ntabwo umuswa uba ufite amababa. Turabizi twese ko umuswa uba ufite umunwa umeze gutya nk'uw'urutozi, sibyo? Si muruzi urutozi gutya? Okay, ngaho reka twemere. None se inswi mubona inswa yaba ifite umunwa umeze nk'uw'urutozi? Ngaho reka twemere ko inswa byibura Arega hari aho babyita inswa, hari aho babyita inswegegeri, urumva? N'agashwegegeri n'agashwi. Ese guys, mwebwe iwanyu mubyita gute? Abantu mudukurikiranye muri mu mpande zitandukanye, mwebwe, twebwe njye nzita incwegegeri, wowe? Inswa. Inswa. Niyo mpamvu nyine ubu ubyitanya n'imiswa. Mwebwe mubyita guki? Gutyo agace kacu babyita. Twebwe tuvuga incwegegeri. Ariko naho ndi ubu muri ubu ngubu bazita agashwegegeri, ariko aho navukiye babyita inswa. Banyagasabo we, ku gafishi kanjye mumeze mute? Twebwe tuzita Nanjye niyo incwegegeri. fishi yanjye. I Gasabo? Hagana he? Bumbogo. Noneho hari ahantu kuri Muhazi, kubera twebwe tuvuka ruguru ya Muhazi. Aho hantu nagiyeyo mu minsi yashize, banjyana ahantu hitwa, reka mvuge ahantu banjyana ahantu hitwa, uri kumva, kuri Fresh Fish. Ni Fresh Fish, ni iki? Ariko ni Fresh Fish. Yesu wesha. Heza we, mbega ifi yawe we! Shari gutuma nsonza. Haba ifi ishumi yanjye. Iyo fi njye nzasubirayo, tuzajyayo. Ndi kumva ndi gusonza. Tuzajyayo nyine. Tuzajyayo. Ejo kuwa mbere. Ayiwe, mva mu nda. Ejo kuwa mbere tuzajyayo. Oya, tuzajyayo mu minsi mikuru, iminsi mikuru yegereje. 12. Wewe uri mu biki? Uri mu biki? Wankumiwe, wankumiwe, uri mu biki? Uri gukubura? Sha basheri, reka dusezere abakunzi bacu. Shamana Anje afite ubunebwe, afite noneho njyewe niyo umuyaga uri guhasa mba ndi kureba pe. Nanjye mitanu. Kubera amaso nyine ndeba nabi, mitangira indoro y'ababi. Abashu, yewe, mu kanya kamera ndayirya cyangwa mikoro nyishyire mu kanwa. Uraryagagura, ntabwo mu kanya umaze kurya uraryagagura, ni biri sérieux pe. Ka Uraryagagura gatoryi pe. Narumyeho. Hoyo. Wose ugeze Uraryagagura. utuma ndya nkarya. Uraryagagura. Njyewe hari umunsi nzaza noneho mbazanire boro yo kurya. Wariye imyembe, wariye intoryi, wariye Ntabwo ibirayi. Njyewe ntabwo nari imyembe, kandi nzayizanira abakunzi banjye. Guys, uno mukobwa umunsi umwe azandira mu kiganiro. Abasheri, ndabakunda cyane, turi kumwe amahoro. Urasezeye se? Ndabasezeye. Urasezeye? Ndumva mfite umwuka mushya, ndashonje. Ubu ni akasitori nakwiba ngo mpite nkakuzanira ra. Oya. Aha, bureka. Iwacu hari umukobwa witwa Si cameraman ndi kugaragara hose ni igice nawe urantubura. Hari umukobwa witwa Mukandengo. Waretse tugasezera Muri abantu. Santire y'iwacu, buretse, muri santire y'iwacu hari umukobwa witwa Mukandengo. Uwo mukobwa afite abana babiri, ariko nyine abana n'ubumuga bwo kutuzura. Ntahibaze we wo kutuzura ko wambabariye, njye ntabwo mfite imbaraga zo gusa nasaka bigiye. Abantu reka duseke nk'aba mama ba kera baba bavuye guhinga. Urabizi Duse nk'abo? Duseke nk'abo. Nta mwuka mfite. Seseka. Baba bahaza ibijumba. Hey! Woo! Urabizi? Okay. Genda wa vuba. Uri kumva Mukandengo rero waseka hehe uu. Uri kumva Mukandengo ajya kubera iwacu utusigire tujye gusezera. Guys, turagiye. Turagiye guys, ubu ngubu tuvuyemo, turacomotse, turagiye. Turababwatse, ngiye kujya kurya. Ariko sha ugira inda, mana yanjye, he, ugira inda. Reka nkubwire. Ubutaha tuzakina ndi kurya. Sha ntabwo nakina nawe. Nzaba niyegereje, tuzagana niyegereje byibuze nk'akaneke, akarindazi. Ubundi abana barya amandazi? Aho nta wundi, umwana wa cyanawe. Ntuzi ubwo bubuze amandazi. Nkunda ibiraha. Utanzaza ndi Guys, kurya ibiraha. turagiye rero, reka tubasezere, mutwemerere tubacike, mutwemerere tuvemo, mutwemerere tugende. Turabakunda cyane, nakagaruka, tuzagaruka. Kiba cyavuze Tuzaza. byinshi. Tuzaza, tuzagaruka nyine. Abashu yari wa mukobwa wanyu Angel. Bye bye, ndabakunda cyane. Ubutaha nzaza mbatamo, ariko menya nzaza ndi kurya, kuko ibintu byo kuza nshonje nkasinzira. Reka tutarasezera, urashonje? Sérieux man. Oh chérie, bye bye, I love Tugiye you. mikoro. Bye. Bye.